News update kuri wa kane ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri nibwo u Rwanda rwamaganiye kure leta ya DRC mu bukangurambaga bwayo bwo kwangisha ibijyanye na Visit Rwanda. DRC Congo ibintu bikomeje kuba ibindi dore yuko gahunda zabo zose cyangwa ibiri muri Congo byose bari kubihengekera ku Rwanda ngo nirwo rubitera, ari nayo mpamvu bari gukora ubukangurambaga bwo kuba bakwangisha cyangwa se bagira ikindi kintu bakora, kuba bakangisha abaterankunga ba Visit Rwanda n'imikoranire ya Visit Rwanda yose, no kuba bakitambika aya makipe ya Arsenal ndetse n'andi, kuba bagira imikoranire hagati yabo n'u Rwanda. U Rwanda rero rwavuyeho ruza rubyamaganira kure. Ikigo cy'u Rwanda gishinzwe iterambere RDB cyavuye kirabyamagana kubera ko ntago aba ari ibintu bimeze neza, kuko byagira ingaruka zikomeye cyangwa byagira ikintu byangiza kuri gahunda ya Visit Rwanda. Gahunda ya Visit Rwanda ni gahunda imaze gutera imbere, gahunda imeze neza, gahunda yari imaze gukomera ku buryo na Congo ubwayo nayo yabigizeho ikibazo gikomeye, ikavuga yuko iyi gahunda dore yuko mu kwandikira Arsenal bagira ibyo bayibwira kugira ngo ireke imikoranire n'u Rwanda, bavugaga yuko gahunda ya Visit Rwanda ngo amabuye ngari kuva mu maraso hariya mu mujyi wa Goma cyangwa se mu burasirazuba bwa Congo, ngo niyo bari gukoresha muri izo gahunda za Visit Rwanda, ngo ni amabuye y'amaraso. Ukabona yuko ari ibintu bigize, ari ibintu bijyanye n'isebanye no kugira ngo babashe kuba bahagarika imikoranire. Gusa nyine baragerageje, ibintu bikomeza kwanga. Sinzi kuri uyu munsi ubwo bukangurambaga niba hari ikintu bushobora kuba bwatanga, kubera ko bamaze igihe kinini babigerageza byaranze. Bakoze ibintu byinshi bijyanye no kuba bakangisha u Rwanda, amahanga bikomeje kwanga. Reka turebe niba ibi ngibi nabyo hari ikintu byatanga, ariko u Rwanda rwamaze kuba rwabyihakanira kure, rurabyitakana, rurashwishwiriza, rurati reka DRC Congo ifite ibyayo iri kwirukankamo, gahunda zayo n'intambara zayo niyirwanire nabo, kubera ko iri guhangana n'abaturage bayo, nikemura ibyo bibazo byayo, hanyuma u Rwanda narwo rurimo rurakurikirana gahunda zarwo. So guys, subscribe and share, komeze.